Njyewe nitwa Ntakiyimana Jean Paul, navutse iwacu ari ADPR, basengera muri ADPR, ubwo nanjye nagomba gusengerayo kandi nabaye umu ADPR mwiza ufite imico yose ya ADPR, ariko umunsi umwe ndi gusenga, umwuka w'Imana uranyobora ngo ninsome muri Luka, umurongo wawo wa mbere, ibice 39. Titire yaho haravuga ngo Mariya ajya gusura Elizabeth ashimira Imana. Harimo amagambo menshi yanshimishije, yankoze ku mutima, kuko ni umwuka wera wari wayanyoboyeho. Reka tuhasome uwo murongo wose, turagera ku murongo ku bice bya 54. Muri iyo minsi Mariya arahaguruka agenda yihuta ajya mu gihugu cy'Iyudaya mu mudugudu w'Iyuda, yinjira mu nzu ya Zakariya aramukanya na Elizabeth, maze Elizabeth yumvishe indamutso ya Mariya, umwana asimbagurika mu nda ye. Elizabeth yuzura umwuka wera, avuga ijwi rirenga ati, mu bagore urahirwa, n'imbuto iri mu nda yawe irahiriwe. Mbese ibi nabikesha iki, kugira ngo nyina w'umwami wanjye angenderere? Ijwi ry'indamutso yawe ryinjiye mu matwi yanjye, umwana asimbagurika mu nda ye yanjye n'ibyishimo. Kandi hahirwa uwizeye, kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Amena. Nkimara gusoma yano magambo, naje kumenya yuko isano Elizabeth na Mariya bari bafitanye. Elizabeth yari mubyara wa Mariya. Noneho Elizabeth ngo yuzura umwuka wera, amenya ko umuntu wamugendereye atari wa wundi, amenya ko umuntu wamugendereye atari Mariya yari asanzwe azi w'umwana kuri we, umwumviraga, wamwubahaga. Agezeyo amubonye yuzuye umwuka wera, amenya ko noneho Mariya yaje yahindutse, yaje atakiri mubyara we, ahubwo yaje yabaye nyina w'umwami we. Aravuga ngo ibi mbikesha iki, kugira nyina w'umwami wanjye angenderere? Nahise numva ari njye, umutima nama wanjye wambwiye ko ari njye bivugaho, ko nanjye umubyeyi Mariya ashaka kungenderera. Uko namufataga nk'umugore usanzwe, wakoze imirimo, wagize imyitwarire myiza muri Bibiliya, akabyara umwami wacu Yesu Kristu, iki nafu bikarangira bikaba ibyo ngibyo byonyine gusa. Urumva ko nanjye nari meze nk'uko Elizabeth yari amuzi atari yuzuye umwuka wera. Nkagira kugira amatsiko, navuga ati se amadini cyangwa amatorero Mariya yose amufata kimwe? Nza gusanga amadini yose y'abakristo yose atamufata kimwe. Ntangira gukora ubushakashatsi, ntangira kureba, nza gusanga Kiliziya Gatolika yonyine imufata by'umwihariko. Ubwo natangiye njya gusengera muri Gatolike, ngezeyo ntanumva kenshi batangiye kuvuga gusenga kwabo ntibirangiye batavuze Bikira Mariya, ibintu byose batavuze Bikira Mariya. Umunsi umwe padiri
nari nagiye gusengerayo, numva avuze amagambo akomeye aravuga ngo imyaka ibaye myinshi kiliziya abantu bashaka kuyisenya, yaba ari ababa muri kiliziya indani bagiye bashaka kuyisenya ntisenyuke, n'ababa hanze bashaka kuyisenya ntisenyuke, niko yubakiye ku mubyeyi wayo Bikira Mariya. Numva ko Mariya mufata nk'umubyeyi wa kiliziya. Nshiraho akabazo ndibaza nti koko Elizabeth yuzura umwuka wera amenya ko umuntu wamugenderera atari Mariya yari asanzwe azi, none na kiliziya gatolika ntabwo ifata Mariya nk'umuntu usanzwe, imufata nk'umubyeyi wayo wa kiliziya, ko ariho kiliziya yubakiye, ko ari we uyikomeza kugira ngo imiyaga, inkuba bishaka kuyisenya ntisenyuke, ahubwo igakomeza gukomera. Numva nsizeho akabazo. Ubwo nabifashe nk'ibintu bisanzwe, ariko numvaga umutima wanjye nashaka kumenya ko itandukaniro rya Mariya atari yabyara Yesu, atari yasama inda y'umwami wanjye, naho amaze gusama inda y'umwami wanjye ryabaye irihe. ubwo nanjye ndakomeza ndagenda, mbasha no kuganira n'abemera intumwa y'Imana Muhamedi, Imana imuha amahoro n'imigisha, uko bafata Mariya. Korowani yitwa Mariya, yitwa Mariya imwita Mariyamu. Korowani ivuga yuko Mariya yabyaye kubw'igitangaza, abyara nta mugabo afite. Korowani ivuga ko ari umuntu wenyine waba warabyawe, yaba yarabyaye nta mugabo afite, atabonanye n'umugabo. Kubona Yesu nta se yari afite. Ibyo ntumva, ntabwo sinabigendaho cyane. Ubwo nanjye ntangira kuba natangira gusenga, nanjye isengesho ryanjye nkanyuza kuri uwo mubyeyi, kuri uwo nyina w'umwami wanjye. Ubwo rero nicyo gihe nanjye nakomeje ntangira urugendo rwo gutangira kwiga amasengesho avuga ku mubyeyi Bikira Mariya. Nuko ndayakomeza rero, menya kuvuga rozari, nkayivuga neza, nkoresheje ari amayibukiro 25. Nzayavuga yose uko ahuye atandukanye, ko ariho ubuvuze rozari ntagatifu. Ntangira kumenya ko bavuga ishapule y'impuhwe z'Imana, ariko nkiri umwadeperi, kuko nari narabatijwe muri adeperi mfite imyaka 12. urumva ko nari umukristo ukomeye cyane muri adeperi. Nagiye mu makorari, nagiye nsenga mu byumba bitandukanye, twagiraga indirimbo nziza zivuga ku mwami wacu Yesu Kristo, zivuga ku ntege nke za muntu, ko Imana idukomeza. Izo ndirimbo zose zaranyubahakaga, nkomeza gukomera mu kwizera umwami wacu Yesu Kristo nk'umukiza wanjye. Ubwo byabaye ngombwa ko ninjira muri kiliziya gatolika kugira mbashe gusesengura no kumenya byimbitse ibyerekeye umubyeyi Bikira Mariya. Nkomeza gusoma Bibiliya, ndeba ko hari abandi baba baramuvuzeho, ndahabona mu byahishuwe, mbona haba muvuga, byose nzajya mbivugaho. Nanjye numva ntangiye kumukunda n'umutima wanjye wose. Ndakomeza
ndakomeza mva iwacu mu karere ka Rusizi, ndatega njya i Kibeho, aho bavugaga ko Bikira Mariya muri za 80 yaba hari abakobwa yabonekeye aho ngaho i Kibeho. Ruba urugendo rwanjye rutagatifu rwa mbere nakoreye i Kibeho. Ngeze i Kibeho hari muri 2014, ubwo nari maze imyaka 3 nshaka kumenya no kuvumbura ibyerekeye umubyeyi Bikira Mariya by'umwihariko. Ubwo numva, ubwo naragiye negera umupadiri aho nigaga muri kaminuza, ndamuganiriza, ambwira ati njye nabaga muri ADEPR, ndashaka kuza muri Kiliziya Gatolika. Arambwira ati ndabona wowe uri umuntu usobanutse, wize, uzi gusoma no kwandika, nta mpamvu yo kwiga igihe kinini. Ampereza igitabo cya gatikisimu ngo uzasome. Ubwo niho nagiye nigira amasengesho atandukanye, ndakomeza. Maze kumenya byinshi, rwa rugendo nakoze hari ikintu byinshi rwamariye, n'icyo rwamariye rwankomeje mu kwemera ku bushyashya nari nzanye mu mutima wanjye. Nta muntu mbwirijwe n'ijambo ry'Imana nari mvanye muri Bibiliya yera. Ubwo ndavuga ati noneho rero nimara kumenya ibyiza, nkamenya uburyohe bw'umubyeyi Bikira Mariya, nkamenya imbaraga z'umubyeyi Bikira Mariya, uko adusabira, uko arwanirira ishyaka ry'abemeramana bose, nanjye nzabigeza ku bandi. Uko rero ni uko ninjiye mu kwemera ko Bikira Mariya atari umubyeyi usanzwe, ahubwo yari umubyeyi usanzwe, atari yatwara inda y'Umukiza, inda y'Umwami wacu Yesu Kristo. Amaze gusama inda, umunsi yasamye inda ikigera mu nda, Umwami wacu Yesu akimara kongera mu nda ye, Elizabeth niwe wa mbere wahishuriwe yuko atari Mariya usanzwe, yasanzwe atuma w'umwana, kuko Elizabeth yari umugeze mu zabukuru, akaba ari nawe wari wabyaye Yohani Batista, waje guharurira inzira Kristo. Amubyara ageze mu zabukuru, kuko nta kinanira Imana, yari ingumba, ariko nawe abyara umwana mu buryo bw'igitangaza, kuko Yohani Batista nawe ntabwo yari umuntu usanzwe, niyo mpamvu yabyawe mu buryo budasanzwe. Ubwo rero muri kuno kanya tuzagirana ibiganiro byinshi byerekeye uku kwemera kuri muri Bibiliya abantu bamwe birengagije kandi basoma Bibiliya. Ahasigaye Umwami wacu Yesu Kristo n'Umwuka wera, muri ADEPR niko bawita, ariko muri Kiliziya Gatolika Umwuka wera bawita Roho Mutagatifu. Bizakomeze tumurikire, tugirane ibiganiro bitandukanye. Uko niko maze imyaka igera ku 8 ndi gukora ubushakashatsi nsesengura ku mubyeyi Bikira Mariya. Hari inzozi nyinshi nagiye murotaho, yangendereye mu ijoro, nkayifata nk'inzozi, nkayifata nk'uko maze iminsi mbitekerezaho, ariko igihe kirageze ndeke
kubigumana ku mutima wanjye, ahubwo mbisangirize abantu bose bo ku isi yose, kuko ukwemera nagukuye muri Bibiliya yera. Ubwo Imana ikomeze kubagirira neza, amahoro y'Imana akomeze kubaho ibihe byose, iteka ryose, amena.